Mu giturage cyo ku ngambi hari umugabo wari witwa Ndayishimiye. Uwo mugabo yari abeshejweho no guhiga, ari gushakisha ibyo kurya, akajya mu ishyamba akirirwa ahiga, yagira amahirwe akagira icyo acyura. Nuko umunsi umwe uwo mugabo Ndayishimiye yagiye guhiga mu ishyamba rya Gishwati, nuko aza guhura n'agasamunyiga, yirirwa akirukaho, umunsi urinda wira atari yagafata. Ako gasimba Ndayishimiye kari kamujujubije, ku buryo yanageze akakabaza ati: "Niko agasimba we, ubundi uragake?" Ako gasimba nako katagiye kure kahise kabwira Ndayishimiye ati: "Nitwa Gasamunyiga, gasora ntikanutse, kicwa ntikaribwe. Ubundi ngewe hano muri iri shyamba bavuga yuko ntakugwaho." Nuko n'umuhigi Ndayishimiye acyumva yuko kano gahanya gafite ibigwi byinshi, mu magambo y'ikinira yahise akabwira ati: "Ngaremba rero nkwice." Ako gahanya kaba karasinziye, nuko uwo mugabo ahita akavijira, agakubita ibyuma bitatu byo mu mugongo, agahanya kaba karapfuye. Nuko uwo muhigi Ndayishimiye, mu gukeka ko byose birangiye, nuko agiye kugaterura, kano gasamunyiga kanga kuva aho kari. Aravuga ati: "Ibi ni ibiki?" Arakurura, arakurura, arinekera, ahubwo ahita yigwira hasi. Aravuga: "Ibi ni ibikira?" Nuko Ndayishimiye abibonye gutyo, ahita ahaguruka, ahita abwira ka gasimba ati: "Remba nkwikorere." Agasimba kaba karemeye, arakikorera, ava aho ngaho. Duhita tugaruka mu giturage cyo ku ngambi aho Ndayishimiye yari atuye. Umugore wa Ndayishimiye yari ari gusekura udusombe, wagira ngo yari abizi ko Ndayishimiye yaronse, ko yazanye akamecu ko gufekenya. Ntibyatinze Ndayishimiye yageze aho ngaho mu rugo rwe. Nuko ahageze, nk'ibisanzwe abanza gusuhuza umudamu. Nuko agiye gukuraho ka kanyamaswa yishe, kaba kanze kuvaho. Nuko kano gasamunyiga gakomeza kwigira ibamba pe, kanga kuva ku rutugu. Ndayishimiye yumiwe ukuntu kano gahetse katari kuva ku rutugu. Yarakabajije ati: "Niko agasimba, ubundi uragake?" Kongera gusubiramo ibyo kavuze mbere, karavuga ati: "Nitwa Gasamunyiga, kasora ntikanutse, kicwa ntikaribwe. Ubundi ngewe muri iri shyamba ntabwo njya nkogwaho." Uyu mudamu yarabirebye arumirwa, aravuga ati: "Niko wa mugabo, ibi noneho ni ibiki wazanye hano muri uru rugo? Kuva ryari ubona agasimba bishe kagakomeza kuvuga?" Nuko Ndayishimiye amaze kugashyira hasi kano gasamunyiga, agiye kugatera icyuma ngo akabage, kaba karabyanze. Nuko uno mugabo arakabaza ati: "Niko wagahanya, ubundi uragake?" Kano gasamunyiga kongera gusubiramo ya magambo n'umudamu yumva. Nuko uno mugabo aravuga ati: "Ngaremba rero nkubage." Nuko barakabaze, inyama bazishyira ku rutaro, bajya gushyira mu nkono. Uko amasaha yagiye yicuma, nimugoroba harageze. Nuko uno mudamu aza gukuramo za nyama ngo arebe nimba koko zahiye. Nuko mu gukozamo umudaho kugira ngo akuremo inyama, arebe nimba koko iyo nyama ishobora kuba yahiye, yaragerageje biranga. Nuko umugabo we nawe abaraje aramufasha, barahata biranga, kubera ko uno mugabo Ndayishimiye yari amaze kumenya amayeri ari gukoresha kwa kano gasamunyiga ngo kugira ngo gakore icyo ari gushaka cyose. Nanone yarongeye arakabwira ati: "Niko agasamunyiga we, dore wahiye, remba tukurye." Ibi bintu uno mugabo uko yakomezaga kubikora, yateraga uno mudamu ubwoba, akibaza: "Ariko ibi bintu, aka gasimba koko, aka gasimba bari kujya bakorera bino bintu kagakomeza kuvuga, kabitewe n'iki?" Gusa ibyo byararangiye. Uno mugabo, kubera ko yari amaze kuvuga ya magambo, inyama zemeye kuva mu nkono. Nuko bazishyira ku rutaro, ubundi bazanira umugabo, ubundi aratangira arafekenya. Mu gufekenya ababwiye umudamu gukoramo. Umudamu yibutse ibintu kano gasimba kagiye gakora, avuga ati: "Aha data ntabwo ashobora kurya ino nyama." Umudamu amaze kugenda, umugabo asigara ari kwiguguna, ari kuvuga ati: "Mbega inyama iryoshye!" Umudamu baragarutse azanye n'umutsima kugira ngo uno mugabo arishe, ubundi aramwihorera, inyama ye arayimurekera. Umudamu aravuga ati: "Singiye kuzicwa n'akazahora, nzajya ku yindi nyama y'ubutaha." Naho uno mugabo Ndayishimiye yari afite appétit, yaragiye arayikubita inyama neza, arayihamya. Ubundi igihe cyo kujya kuri WC kigeze, umugabo aratotora, aratotora, ahita ajya kuri WC. Mu kunya ibintu byaranze, birakomera, arinekera biranga, arakomeza arinekera biranga, kakahanya kanga kuva mu kibuno. Uyu mugabo ibintu bimucanze, yarongera abwira kano gasimba ati: "Niko agasimba we, ubundi uragake?" Zino nyama kandi ziri mu nda zarongeye zisubiramo ya magambo, ziravuga ati: "Nitwa Gasamunyiga, kasora ntikanutse, kicwa ntikaribwe. Ubundi ngewe muri iri shyamba ntabwo njya nkogwaho." Uyu mugabo Ndayishimiye n'umujinya mwinshi yibaza ukuntu agasamunyiga yariye kagiye kumugaruka. Yararakaye, ubundi arakabwira ati: "Gareka nkunye wagahanyawe." Ubundi agasamunyiga kaba karabyemeye, gahita kavamo kameze nk'akazimba. Ni n'aha dusorejeho n'umugani, babwira ko iyi channel yitwa Intego Yacu, bibutsa gukora subscribe, like, share and comment kuri iyi channel. Ubundi dukomeze kubana umunsi ku wundi.